Yes, mbasoze mbifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze mukomeza gukurikira umubiro wacu wa YouTube. Reka mbifurize kugira ibihe byiza cyane aho muherereye nshuti bacu bari mu gitondo, mukomeze kugira igitondo cyiza cyane abagize mu gicamunsi namwe kandi igicamunsi cyiza muherereye. Reka mwese mbabwire ngo I love you so much. Hanyuma rero na makuru menshi aba yanditswe na makuru menshi aba yavuzwe kuva mu gitondo kugira aya masaha, niyo mpamvu mbanje kugira ngo tuyaganireho tumenye ngo n'aya makuru ahari. Hanyuma rero inkuru ya mbere ndakubwira nuko biri kuvuga yuko ngo M23 yafashe Nyamirima itarwanye iyinjira zamo ibifaru. Umutwe wa M23 kuri uyu wa gatandatu tariki ya gatatu Nyakanga 2024 wigaruriye umujyi muto wa Nyamirima wo muri grupu ya Binza muri teritwari ya Rucuru. Amakuru avuga ko uyu mutwe wigaruriye uyu mujyi utarwanye bijyanye n'uko inyeshyamba za Mayimayi zahagenzuraga zahavuye mbere yuko uhagera. Ngayo ngo kuno kuvuga ikintu kirimo hano ko M23 yabaye nkaho igurana na Mayimayi. Agace ka Nyamirima kari gasanzwemo Mayimayi n'ubundi inkuru nigeze kuyibahereza ndabwira Mayimayi muri Nyamirima imeze nabi, ndetse kandi nubwo hakunda kuvugwa yuko M23 nako iyi Mayimayi iri kwica abaturage. Hanyuma rero amashusho yashyizwe hanze yerekana ingabo za M23 zigera Nyamirima zinafite ibifaru zambuye ingabo za Afurika y'Epfo mu mezi yashize. Andi makuru kandi avuga ko nyuma ya Nyamirima M23 iri no gukoza imitwe y'intoki mu gace ka Ishasha aherereye ku mupaka wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cya Uganda. Hanyuma rero Nyamirima yiyongereye ku tundi duce two muri grupu ya Binza M23 igenzura kuva ku wa gatanu turimo Nyabarinira, Ngwenda, Kiseguro, Kasave, Nyakahanga ndetse na Katwiguru. Utundi duce yafashe ku wa gatanu. No duce uyu mutwe ukomeje kwigarura mu gihe n'ubundi habura amasaha make ngo aho bahirizwa amasezerano yo guhagarika imirwano hagati y'uyu mutwe w'ingabo na za leta ya Kongo buno munsi. Ni amasezerano yemejwe imirwanda nyine ku itariki 30 Nyakanga 2024, gusa M23 yavuze ko itazubahiriza cyangwa se itarebwa n'ibyavuye muri iyi nama, cyane ko ngo iyi nama yabaye idahari. Ngayo ngoko ni inama yabaye abakuru b'ibihugu bose bavuga bati turashaka ko amahoro mu gihugu cya Kongo yagaruka, turashaka ko M23 yava mu gihugu cya Kongo, turashaka ko M23 yakirukanwa. Mbese muri make ni ukuvuga ngo bo barashaka ikintu cyatuma iyi ntambara mu gihugu cya Kongo ihagarara. Ariko kugeza ubu M23 iravuga ngo twebwe ntago twareba ikintu, ntago twareba n'amasezerano ari muri icyo gihugu yo guhagarika intambara, nyamara twebwe tutarashyizeho cyangwa se amasezerano yarafashwe tutabizi. Ndabibutsa ko ubwo nubwo ngo M23 ikintu yashaka yaravuga ngo nihaze natwe dutumirwe muri iyi nama, tujye nk'abantu nyine duhanganye, dutumirwe tuze tuganire cyangwa se tubwizanye ukuri kwa hano. Rero kuvuga ngo Kongo yo iragiye igiranye ibiganiro cyangwa se igiye kuganira n'uruhande rumwe, ati ibyo ngibyo ntagara ibyo, ibyo ngibyo biza kurangira n'ubundi hari uruhande rumwe rubeshye urundi. Kuko urumva niba ari FRDC n'u Rwanda, FRDC yo bizarangira igiye gushyira amakosa yose kuri M23. Rero niho M23 ivuga ngo twebwe ntabwo natwe dushobora kubyemera, niyo mpamvu tutavuga ngo just turebwa n'ibyo bintu, turebwa n'ibyo bintu gute byatureba, gute twarebwa n'ibi bintu. Kandi mu by'ukuri ibintu byafatiwe muri inama bitatureba, baravuga bati rero ubutaha kugira ngo bizagende neza, kugira ngo ibintu bizajye mu mahoro, turashaka ko byibura nimujya mujya kugirana ibiganiro, mujye muduhamagana natwe. Byibura ni uvuga ngo M23 ikintu ashaka ni iki muri iyi nama? U Rwanda na Kongo bakemeranyiza gahenge nyine hagati ya FRDC na M23, ariko byibura bavuga ngo M23 ni ikiri kurwanira. Kubera iki M23 ikomeza ishoza intambara mu gihugu cya Kongo? Kubera iki M23 idashaka gusubira inyuma, nyamara yigenda ibura abantu bamwe na bamwe, ariko ikavuga ngo just turakomeza kwinsista, turakomeza kuguma muri iki gihugu? Kubera iki noneho bagatanga icyifuzo cyabo nyuma yo kugitanga, nibwo hakumvikana cyangwa se nibwo hagaragara ibyifuzo ku mpande zombi? Ariko gufata uruhande rumwe just ni handi nyine usanga M23 ivuze ngo natwe rero ibyo byavuye muri yona, ibyo byavuye muri iyo nama mwaganiriye cyangwa se yabereye i Rwanda yahuje abakuru ba diplomasi ntabwo bitureba, mwakabaye mwaradutumiye natwe tugatanga ibitekerezo. Hanyuma ngo ikibazo njye nibaza nk'abantu mudukurikira mukurikira amakuru yacu yo ku muyoboro wa YouTube, mubyumva gute ko kuba M23 ikomeje kuvuga ngo twebwe ntabwo turaza kwitabira cyangwa se gushyira mu bikorwa iby'akagenge? Gusa hari indi mpamvu nawe ukomeje mbona M23 iri kugenderaho, ivuga ngo agahenge ka mbere kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika k'iminsi 15 ntabwo kigeze kubahirizwa. Mu ruhe ruhande nibwo havuzwa amakuru avuga ko muri aka gahenge ka mbere FRDC
nibwo yateye mu birindiro byose bya byari ya CFRF Congo rero M23 iravuga ngo ese nkangana ukabara gatego mwaka kandi kugeza gutegwa mensi yashize bakaba bifuza ko twongera kurangaramo gakye hanyuma bikaba ari yo nzira yo kugira ngo badutere ngayo ngoko gusa nago nabara kukubwira ko M23 kandi yafashe mpira abasirikare benshi ba FARDC barimo majoro na colonel aba majoro na colonel amakuru aturuka muri Republika Demokarasiya ya Kongo aravuga ko abarwanyi ba M23 bafashe impira abasirikare ba FARDC bagera kuri 17 barimo n'abasirikare bakuru babiri umwe ufite ipeti rya majoro ndetse n'undi ufite ipeti rya colonel iyo ni M23 ni nyuma y'imirwano yabaye ku munsi wejo hanyuma hagati ya FARDC n'ihuriro rya Alliance Freve Congo rya M23 ubwo no kuvuga iruhuriro ryabo harazamo n'abarwanyi babo batandukanye hazimo wazarendo hazimo macashuro n'abandi batandukanye nyina bose ni barwanyi tuba turi kugenda tuvuga hanyuma iyi mirwano yari mibera mu duce duherereye muri territoire ya Rucuru mu ntara kivu ya majyaruguru uretse aba basirikare bafashwe amakuru haravuga ko abandi hari nabandi bafatanye ibikorwa babo bafashwe barimo wazarendo n'ingabo z'abarundi bafatiwe hitwa Rubera Kigunga Kiseguro no muri groupe mayabinze iyi nahana imirwano yabere ku munsi wa 5 M23 kandi mu mirwano yanigaruriye uduce twinshi two muri sheferi ya Bwisha turimo Katolo ako na gace hakazamo gace ka Katwigulo Kishalo Makoka Shabafu Kasave Kamukwale byanavuzwe kandi ngo uyu mutwe waba wanigaruriye intare ya Chopo ari nayo ariko nta makuru ahamye arabihamye ejo nahoze mbona tweet y'umuyobozi w'intare ya Chopo arimo aravuga ngo nta M23 yageze mu ntara ya Chopo cyangwa se mu ntara nyoboye no kuvuga kugeza uyu munsi ntabwo wahita you can't confirm ntabwo ushobora kwemeza ko iyi ntara yamaze kugeramo M23 nubwo ngo M23 yubwayo iri gutangaza ko yamaze kugera muri ntara ariko there is no another sources nta indi sources igaragaza ko nyine iyi M23 yaba yamaze kugera muri iyi ntara iyi ntambara nyine n'ubundi musanzwe irakomeje mu gihe Amerika yari yasabye impande zombi guhana agahenge ariko bisa n'ibyananiranye ni agahenge biteganyijwe ko nyine kagombaga kurangira tariki enye kanama uyu mwaka 2024 no kuvuga ni tariki enye z'ukwezi kwa 8 nyamara imyanzuro yafatiwe i Rwanda i Nairobi i Rwanda muri Angola yavuze ko ubwo agahenge n'uko kagomba gutangira ku itariki enye gusa ntabwo havuzwe ngo akagahenge kazamara igihe kingana iki nubwo ku ruhande M23 yavuze ngo ntabwo tugomba kurebwa n'iby'iyo myanzuro ntibitureba mu gihe imyanzuro yafatiwe ahantu tutazi mu gihe imyanzuro yabereye ahantu tutazi ibyo ni mubi dutoremo ngayo ngo uko ni M23 rero ikomeje kuvugaho ayo makuru yose ni M23 ikomeje kutanga ikosora gusa ndende kandi nakubitse ko M23 yigarapuye FARDC mu rwego rukomeye cyane mu bintu byatunga abantu benshi cyane kubera ko mu minsi yashize M23 yamaze iminsi ikubitwa umugenda hanyuma rero ku munsi wejo ngarutse nk'inyuma ngakubwira amakuru amwe yabanje ku munsi wejo nuko hagaragaye amateka bigaragara ko M23 ngo yabe ihambirijwe ivuye muri Kiseguro akasave na Kanyabayana Kanyahanga no kuvuga izi iyi nkuru yabanje kuvugwa mbere yuko nyine ubu tuvugana M23 ukora amateka ikoze muri gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya kane ukwezi kwa 8 mwaka 2024 bwa mbere muri make niko byabanje kuba bimeze just uretse uyu munsi twirengagije inkuru yanzanditswe uyu munsi ku itariki enye mu minsi yashize M23 yarimo ikorerwa amapirasi atandukanye kubera ko uyu munsi hari no kuvuga ko n'abasirikare bagera ku 9 ba M23 babarijwe ikindi kandi Kisekedi ku munsi wejo inkuru nabonye itarakirwa n'abantu beza n'abantu bose kimwe ku munsi wejo yarongiye azana gahunda y'abasirikare kubera ko yaramaze iminsi itazana n'abasirikare ndetse kandi abantu benshi bakomeza bavuga ngo agenda bageza n'abasirikare nubwo batagenda barwana just nibikomeje kuvuga gutyo ndaje rero ubwo turebe ngo ese none uyu munsi biraza kurangira gute Kisekedi abasirikare bihari cyo baraza kumara cyangwa se bikomeje kuba ibibazo cyane indi nkuru nabankubwiye no kubwira ko ku munsi wejo mu ntara ya Chopo habereye isibaniro niho habereye isibaniro rikomeye cyane ari naho haherewe havugwa yuko ngo byavuzwe yuko M23 yaba yageze muri iyi ntara ya Chopo gusa dushingiye ku byavuzwe n'uyu umuyobozi w'intara ya Chopo cyangwa guverineri w'intara ya Chopo biravuga ko nta makuru agaragaza yuko M23 yaba yageze muri aka gace gusa nubwo M23 ubwayo yamaze kugera muri aka gace hanyuma rero reka mbashimire mbifuriza kugira igicamutse cyiza mbifuriza kugira weekend nziza tutaba kuzi meza gukurikira amakuru yo yacu amakuru yo kuri tubica na channel yanyu amakuru yo nagaruka ngumeze kuyanganisha abari mu ntara ye bizitandukanye z'igihugu cy'Akongo mukomeje kugirwa ngaruka n'intambara ikubera mu burasirazuba bw'igihugu cy'Akongo
ariko nababwira ngo turi gukora ishoboka byose tubasengera kugira ngo intambara ibe yahagarara kuko namwe mukeneye kugira igihugu cy'amatano ubuki nk'uko mwagihoranye gatanu kuri gatanu hanyuma rero ikinenze kuri ibyo no kubabwira ngo mukomeze kugira weekend nziza mukomeze kugira ibi byiza ikinenze kuri ibyo no kubabwira ngo ndabakunda.